Ndagira ngo mwumve ibyago byaje kuri iyi miryango yombi. Gushyingira ku cyumweru, uyu munsi akaba ari ku wundi munsi, ntabwo harashira icyumweru ubukwe bubaye. Abantu Ugura amasaka yo kujya gusaba. Wohereje umwana ngo uri muri divorce ku bana batanu. Divorce zose ubundi barabana? Ntabwo babana, ariko nyine abana batanu ngo bafite amezi 7. Bari muri divorce y'amategeko. None se ubwo amezi 7, ubwo ko tuvuge ko batandukanye hashira Ako ndibwo nk'umwaka, simbizi icyo amureka. Wabonaga rubamo. Nzi aho aba se? Wowe urahaba? Aba kuri iyi mihanda. Oya, ku mihanda ni ukuza kuri kamera nkanjye ubwo. Ariko gusa gutandukana kw'abantu byo simbifata nk'aho isi yaguye, kubera ko abantu babana ko babihisemo. Niba gutandukana kwabo ari bwo buryo bwiza bafite. Ntabwo hari n'abihangana, yego. Wowe nyishakira mu rugo, ntibaza amoko. Ubu turora aha, ubwo urora aha abantu baragowe. Gusa ideni barakoramo bishyure mu byo bari bafitanye. Oya, hari igihe aba ari ukugira ngo ibintu bive mu nzira, umwe abe muri demokarasi. Ariko umva icyo nshaka kuvuga, wowe urimo urampakanya. Iyo baba nta mwenda bafitiye umuntu uwo ari we wese, ubukwe burangiye bari kuba bapfuye iki? Oya, byakugora kubona ubukwe butarimo akadeni, siko? Iyo kuba iyo ntuza rero, ayo mahame dufite ni ikigeragezo. Ninde wababwiye ko ubukwe bwose bugomba kubera ab'i Kigali? Butabereye i Rebero ntabwo habaye ubukwe. Dufite Butabaye abantu romantic. Dufite abantu bakoreye amafaranga yabo bajya romantic, ibintu bikaba romantically. Ibyo ni akazi kabo. Umuntu ufite amafaranga mureka yarye, kugira ngo wubatse romantique, wubatse Rebero ihema, itorero ribyina inyamibwa, ntuzacyuse usohoka doragira atya akaza hwera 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 imbere y'abageni, bakavuga bati: "Genda urarongowe mukobwa." Aba Serafine basohora abantu. Bose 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 uzi cyusa ajya acyo atangira, bitangira biririmba ruguru iriya. Sinkwamamaje, mukobwa ugiye kurongorwa, cyusa atakuririmbiye ntabwo ugerayo. Ntagurira. Ari abageni. Hii. Aza aririmba ya ndirimbo ya Kamariza ati: "Natarira ndamwica", mpaka ngo akarira ngo ntapfe. Ariko icyo nshaka kuvuga ni iki: ntabwo ubukwe, reka Ubukwe ni umushinga. Reka ubukwe tubufate nko kuvuka. Ubukwe ni umushinga. Ubukwe Niyo basaba bavuga ngo abana bateguye umushinga. Reka baretse haragenda cyabyibuka. Ngewe Scovia Mutesi maze kumva icyo amategeko asaba abashyingiranywe. Abashyingira. Ni wowe uheruka vuba, niyo mpamvu wumva uvuga. Mbyemeye nta gahato ko runaka ambera umugabo, tukazabana nk'uko twabyiyemeje. Urumva umwanditsi w'amategeko icyo yadukoreye? Yadusizemo aho hagati, nimwe mu biturutseho. Nta muntu n'umwe wagize uruhare mu mishakiranire yanyu, cyane ko itegeko ryacu ritubuza abantu bungukira mu mibonano mpuzabitsina y'abandi. Ubundi uriya muntu uca inkwano bamuha nyakazanga, ni kuki ataregwa kungukira mu mibonano y'intuza? Uriya yaba yitwikira ikote ry'umuco. Uretse gato, niba itegeko rivuga ko kizira kikaziririzwa, uwabikoze aba akoze icyaha, kungukira mu mibonano mpuzabitsina y'undi, umusore akaza iwawe samu gusaba, akavuga ati: "Nge nzakwa inka imwe", ba data na ba data bacu bakavuga bati: "Niba zitabaye eshanu ntabwo Mutesi avaho." Yaraze hagamije imibonano mpuzabitsina Umuntu mu gushinga urugo. Cyore. Iki? Barushinga kukizi mu isanzure, bagenzurwa na gasipari. Impamvu samu hano twakoze ikiganiro gisobanura impamvu umugabo n'umugore bajya kubana. None ntabwo Mbigarure se? Reka tubyihorere, ariko ntiwabyita gutyo cyane ko aricyo Niba kijyanye rero n'umusore. Cyure, ntuze babaza mwe niki mu rugo nta gihe urabona umuntu yarongoye umukobwa usa nanjye, afite mushiki we yarabaye Miss, kuki atagumana nawe niba ashaka kureba ubwiza bw'umukobwa? Akaza akabatura Scovia, bakamuzana, baturamuzanye Miss Sogoro, ariko we yaramurebye abona ni ikizubazuba, yasizeyo mushiki we wabaye Miss w'isi. None se bukwe wanze inka se bakamuha? Bakwiye kumureka kungukira mu ki? Mu mibonano mpuzabitsina y'umwana we, kuko impamvu yo gushakana Ariko ishingiye byaba bimeze nk'aho umwana bamuhataga. Bamuhata iki? Kujya kubana n'uriya mugabo. None se niba bamubwira bati: "Samu ufite inka imwe ntumwemere, wemere Dieudonné ufite eshanu", ubwo bamukorera iki? None Nyamara bino bintu Urabona nabyo? Bino bintu mureke twe kubiganirira muri salon iwacu, tubiganire mu mategeko, kuko muri salon kera icyo bahabaga, umubyeyi yaravugaga ati: "Mwana wanjye, uyu mugabo ni imfura mu mico n'imyitwarire, dore muri bato." Uzi igituma badusabira umugisha? Bakavuga ngo: "Muzabyare kobwa na hungu, muzatunge mutunganirwe." Baba bazi ko abo bantu bagiye kubana ntacyo bafite usibye urukundo n'imbaraga, kuko bakiri bato. Bagashyira Mugashyira hamwe, mugakora, mugatera imbere, mukabyara abana mukwiye kurera. Ariko barabanza bakamubaza ngo: "Ufite iki?" Wa mugani wa Pastor Antoine ati: "Umukobwa avuga ngo umuhungu udafite inzu ya etaje i Kigali ntabwo tuzabana." Uwo ntawe uzabona, uzabona ungana na Antoine, kuko imyaka yakoze yubatsemo etaje. Niyo mpamvu. None umuntu muvanye kuri kaminuza, urashaka ngo abe akuyeho etaje? Iyo ni iya se ushaka, ntabwo ari iye. Zamugana. None kuki ushaka ko umusore ugiye kugushaka agomba kuba afite etaje? Wowe ufite iki? Ufite uruganda? Wamushakaga kurusha uko yagushakaga. Ni ukuvuga ngo ikiriho ni iki rero? Abantu bashaka imitungo n'ibya mirenge n'ibintu byinshi birimo n'abo babyeyi bakosha, nimufate inguzanyo muri banki, baguha amafaranga ukabigura. Ntabwo umukwe ari banki bakuramo ubukungu, ntabwo umukazana. Ariko umukwe agukijije se ntibyakihuta? Ntawanze ko umwana akiza umubyeyi cyangwa sebukwe, ariko akwiye kubikora niba yaje agasaba iwanyu, agasanga wenda aho mutuye leta yabashyize ku rutonde rw'abagomba gushakirwa icumbi, ariko yamara kuba umukwe agasanga afite ubushobozi bwo kukubakira umudugudu. Ibyo bintu ninde utabishimira, uwo mukwe cyangwa umukazana? Byiza. Ariko niba wahageze akaza akavuga, cyane mu ngo z'abakomeye, ni ukumenya ngo mbere yo kuba nyiricyubahiro warinde nyoko bajya kumusaba bamukoye iki, ku buryo wumva abantu bose uwaje gusaba iwawe agomba kuza ari kuri level wagezeho. Ubu uzi icyo yaba kibaye? Muba mushaka ngo abana b'abakungu bashyingirane, bya bindi bavuga ngo amaboko atareshya ntaramukanye. Uwo gacwa we, ariya rero mushaka kureshyesha, hari igihe aba areshya mu byo mutunze, ntareshye mu mitima. I Nyamirambo ku Umwe rukiko ntacire undi ntidusanze hari ngo hatandukanye ibihumbi bingahe ejo bundi? 300 gutyo. Abo bose muri 300,000 ni abakowe 100,000 gusa cyangwa 500, harimo n'aba miliyoni Za 3 miliyoni 4. Harimo n'ubwabereye Marriott. Ntibumare icyumweru. Bafunga hoteli yose, baravuga bati: "Abandi mwese munywere hariya irafunze." Bati: "Umwana wa ntuza ararongoye, mwogacwamo." None siko? Kwa runaka batubonye umukwe, ariko mu by'ukuri ugize ute? Ubonye ikishe umwana wawe arashyinguye, umukwe ari imageragere cyangwa umukazana. Dusubize igicumbi rero. Niba umugabo ashaka ko bagurisha n'ibitenge bahaye umugore mu mpano, umugore None se ari kubikoza. aho kugira ngo babure uko bishyura, sibyo? Bamwe bazaze mu ideni baje Baje kubateza hejuru umudugudu cyangwa akarere gahurura abageni bamaze ukwezi kumwe. Uyu mugore nta mutima agira, yari ataraba mutima w'urugo, yari akiri umutima wo ku mihanda hanze aha. Iyo uw'urugo utuma ikiri mu nzu Yarakubutse ku kidasohoka, urumva? Iyo uri mu rugo ukiri mu nzu, iyo kigiye kubura kinga. Gukena si ingeso. Aba bantu uko ari ab'igicumbi, ubukwe iyo bubera iwabo ku mbuga. Akajya gusaba rero ifoto ikaza irimo ibisharagati by'iburagasani. Ubu noneho ko ifoto yaje rero irimo Itente imeze irimo itente n'amawuwa N'utuntu tumurika. n'indabo zose zaka. Ubu uyu mukobwa hari kuri gereza muri RIB ziracyakayo. Uyu mugabo aho ari kuri bombona ashiramo umwuka ugaruka, muganga akomeza agerageza, nk'uko umuhanzi yabirimbye ngo iminsi y'icumi. Ubu indabo ziracyaka. None iyo bahagarara bafata munsi y'urugo iwabo bagatera ibiti basabye meya, akababwira ati: "Nimuduhe ibiti mu nturusi, dutere inkingi, duhambireho." Dore ubu nta nubwo turi mu gihe cy'imvura, ubukwe bukaba izuba rirenga ku mugoroba, dore ko Gicumbi bifite akayaga gakonje. Ntabwo baba bwatashye ubu, ntibaba bagiye, ababyeyi ntibaba bagiye gutekesha abageni. Aba bantu babafunze batarajya kubatekesha. Nta cyumweru kiraje. Ntibatwikuruye. Ndagira ngo mwumve kandi kiri ku mukungu w'ino, kiri no ku mukene w'ino. Ishingiro ry'ubu. Ibi ni ikibazo cy'uko dushaka kuba bo tutari bo. Ariko rero Mwese uko bavuga, nk'ubu nituriye ibyumba, bakambwira bati: "Abasirimu bose batura Nyarutarama, Kagugu." So njyewe niyo mpamvu ku itariki 29 nzaba ndi muri Rwanda ashima Imana. None ubu mwese ntimwicaye munyumva? Mbonye hari ubabwira ati: "Nyamuneka shima Imana, nishima FPR." We yabivuze nk'uko abyumva ko igitekerezo cy'umuntu kibuza, ariko iyo ushima Imana, Imana ifite abakozi. Mwarimu wanyigishije, niba ndimo gushima Imana ko uyu munsi mbasha kubona icyo nkora kuko nahuye na mwarimu, ndashima Imana nkashima na mwarimu Imana yatije ubuzima akamfasha. Niba na hari umunsi nari ngiye kuburara nkabona akazi, ndashima umukoresha nkashima n'Imana yamukoreyemo akampa akazi, niyo yantije imbaraga zo gukora. Ubwo ni hafi Bakabimpembera. aho yavugaga. Ni ibyo avuga. Wenda uwatanze ubutumwa we ntiyabyujuje, ariko jyewe ndavuga ngo dushima Imana n'abakozi b'Imana n'abemeye kuba abakozi b'Imana. Reka, abakozi b'Imana ntabwo ari ba pasiteri gusa, hoya, ni umuntu wese wahisemo ko umugambi mwiza kuri jye unyura muri we. Ni neza y'Imana. Ni neza y'Imana yakoreye muri we. Ku bemera Imana, ku batemera Imana bemera abantu bonyine, ariko uwo muntu nawe twemera tumwita imfura. None Ubu ku cyumweru nimagoroba nkavuga ngo jyewe Scovia ndashima Imana ko mfite aho ntaha nkabasha kugaburira abana banjye ibyumba tukaryama, niba ari ibyumba hirya iriya mu misozi miremire. Utuye irebero aho yitegeye Kigali yose yaka, urabireba, amashanyarazi atagira uko asa amumurikiye. Niyo umwe ashima Imana nturutse hejuru iriya mu mibyuko, azavuga ati: "Nk'uyu arashima Imana iki?" Ariko uzi imbere y'uko ngera hariya nari he? Hasi aho. Wowe niba waragiye irebera ukajya mu mazu ya mbere meza, wari ushobora kuba wowe waraje uvuye mu Muhima, kuri wowe ukabona nta cyahindutse, wari usanzwe i Kigali, ariko hari icyazamutse. Buri muntu ku giti cye, ku rwego rwe, yashima Imana, kandi buri muntu afite uburyo ashimamo Imana. Ariko wenda hashobora kuba ibirori bakavuga bati: "Uyu munsi twese turabyinira kuri Stade Amahoro kuri 29, niho tuzabyinira." Cyo hari indirimbo Abaporoso turirimba igira iti: "Imana yacu turagushima." Ko utatugize nka bariya se? Oya, ko waturinze umujinya wa Satani, ukaturinda ntidupfe muri iyi si ishaje. Isi yarushaho kuba nshya ahubwo ikigi. Irashaje. Indirimbo yarashaje ahubwo. Oya, iyi ndirimbo niyo nshya. Isi ishaje, aho iyi si idashaje ni he? Ubwo icyo gihe umudive yari ngo: "Reba abagore beza twirongoreye, reba amazu meza Twiyubakiye." Umuporoso arimo aririmba ngo mu isi ishaje. Abo bagore ni beza koko barahari. N'uyu uvuga ko isi ishaje, aho idashaje ni he? Aho idashaje ni he? Umugeni umaze iminsi 2 mu nzu ashaka yica umugabo ni Gusa ni ugusaza. Ahubwo iri ku ndunduro. Ko kuguru kumwe. Ihagaze yari ifite amaguru atatu, hasigaye uko. Kandi ibikorwa dukora birahirika n'uku gusigaye. Isi ishaje, aho isi idashaje ni he? Aho umuntu ajya gukora ubukwe, umuryango ntuterane ngo ushyingire, ugasanga Erega bisigaye, ubukwe busigaye bwarabaye business. Warabubonye kuko umuntu aba agamijemo inyungu. Umuntu aratumira abantu akanavuga: "Wozantwerera ibi, wozantwerera ibi, ko mutantwerera?" Urutonde rugakorwa. None se ubwo nituririmba ngo: "Mana yacu waraturinze muri iyi si igize ite?" Twapfa. Ntitwapfa, uturinda umujinya wa Satani. Satani atufiteho umujinya uteye ubwoba. Niyo mpamvu umugeni nk'uyu mu nzu barimo barapfa akadodo, wenda yamubwiraga ati: "Ko baguhayemo firigo." Baduhaye merega nti. "Iyi firigo baduhaye nk'impano, waretse tukayigurisha kuri runaka, nyishyuza 150,000, ikaba igura 300, 150 asigaye tukayaguramo ka kandi gatoya batereka kangana nk'akabogisi." Ko n'ubundi ari ugukonjesha. Ni ugukonjesha, ubundi se Nta tuzakonjesha kabari ibingana dufite iki? mu nzu. Akikoza mu gikoni aho bashyize gaze, akazana ishoka nshya. Vuga uvuye. Ubundi ubwo ishoka yo mu rugo rw'abageni babiri, wa mugani. Wazanye ishoka niwe warwinjije mu nzu urupfu. Shatani ni umuntu utagira undi basa. Ibi rero ikibazo gihari gikomeye ni ukwifuza kubaho mu buryo burenze ubwo dufite. Hari ukwifuza. Twese imitima yacu yifuza kugirirwa neza n'Imana, twese imitima yacu yifuza kugera ku bikomeye. Niyo mpamvu Minisitiri w'Intebe ejo bundi yazanaga igenamigambi ry'imyaka 5. U Rwanda rwifuza ko buri Munyarwanda yaba adatuye mu manegeka. Si icyifuzo? Kandi buri wese, kuko ngo Uwiteka ashyigikira imirimo y'amaboko yacu kandi agasohoza imigambi myiza twifuza. Niba leta ariko ishaka ko twese tuzaba dutuye mu mudugudu mwiza, nka ya yindi y'abantu ya Noruveje, imvura itagwa ngo uvuge ngo uyu muyaga ukuntu umeze, byanga bikunda ndarara ngiye ndarimbuka, tugatura mu mudugudu hari amazi. Umuriro, amashuri n'ivuriro. N'imihanda myiza. N'imihanda, ku buryo umuntu kuva mu mudugudu atuyemo aba agiye ku kazi, atagiye gushaka serivisi. Hari irembo tudekararaho, urwaye arivuza, sibyo? Ibitaro biri aho ngaho. Ibitaro biri aho, umwana ariga. Isoko riri. Isoko riri aho. Kuhava atega ajya Nyabugogo ni igihe afite umuntu ajya guhura nawe cyangwa indi mpamvu, ariko iby'ibanze bya muntu.